birashoboka. Wavukiye mu kabari, birashoboka. Wavukiye muri rigori, birashoboka. Amahoro y'Imana nabane namwe bene data, aho muri mukurikiye kino kiganiro. Imana ishimwe. Bibiliya ni imbaraga zacu, kuko ni ijambo rirusha ayandi gukomera, niho dusanga ubuhanuzi. Uyu munsi rero muri kumwe n'umukozi w'Imana, Nyiramana Helena, mubwirizabutumwa bwiza. Imana ishimwe kuko yatugiriye icyizere, nihabwe icyubahiro. Imana nishyirwe hejuru kuko itabura uko ibigenza, turayishimiye. Reka rero dutangire dusenga Imana kugira ngo dutangire ikiganiro cyacu. Imana ishimwe kuko mbere na mbere Imana itabaye natwe cyangwa ngo ibe mu ruhande rwacu ntago byakunda. Mana turagushimiye, ugize neza kutwemerera kugera hano. Turakubashye cyane kuko utubereye intwari. Turagushimiye ko watugiriye icyizere cyo kuvuga ijambo ryawe, kandi turagushimiye ko ataraha gusa Mwami Imana, ibi wari warabivuze. Turakubashye, bivuze ngo uri Imana ikurikirana icyo wavuze warangiza ukazanagisohoza. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro cyane. Tugiye gusenga, tugiye Mwami Imana kuvuga ineza yawe, tugiye kuvuga ku magambo yawe. Ibyo ukora biratunyura, ibyo ukora biratangaza, murengezi w'ubugingo. Reka rero umuntu wese uzumvira ijambo bitewe n'igihe azaba arimo rizamukomeze, uwari uyobye rizamugarure mu nzira, uwari ubonaga apfuye azagaruke mu buzima, uwabonaga abuze uko agira Mwami Imana rizamugaruremo imbaraga y'ubutwari kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ndasenze cyane kugira ngo Mwuka Wera abane natwe. Urakoze kuko uri Imana y'amahoro. Amen. Reka dutangire dusoma ijambo ry'Imana riri mu Itangiriro, igice cyaho ni cya 21, hanyuma duhere ku murongo waho wa 17. Imana ishimwe. Havuze iki? Dusome mu izina rya Yesu. Haravuze ngo Imana yumva ijwi ry'uwo muhungu marayika w'Imana ari mu ijuru, ahamagara Hagari aramubaza ati, ubaye ute Hagari? Witinya kuko Imana yumviye ijwi ry'uwo muhungu aho uri. Haguruka, byutsa umuhungu umufate mu maboko, kuko nzamuhindura ubwoko bukomeye. Imana imuhumura amaso, abona iriba. Aragenda avoma amazi yuzuye ya mvumba, ayaramiza umuhungu we. Nuko Imana ibana n'uwo muhungu, arakura atura mu butayu, aba murashi, aba mu butayu bw'Iparani. Nyina amusabira umunyegiputakazi. Imana ishimwe. Haleluya. Intego y'iri jambo iravuga ngo gumana icyo Imana yakubwiye. Imana ishimwe. Uyu nguyu ni Hagari cyangwa se na Ishimayeli umuhungu wiwe. Ahangaha rero Hagari yari umukozi wo mu rugo wo kwa Aburahamu. Mana yari yaravuganye na Aburahamu, aramubwira ngo nzaguha urubyaro. Ivugana nawe ibintu byinshi. Iyo usubiye inyuma usanga Imana yaragiye imusezeranya ibintu bikomeye cyane. Hari aho yageze iramubwira ngo va jya. Hari aho yageze Imana igendana nawe, ariko ngo igihe kigeze Sara arasaza. Imana ishimwe. Reka mbwira abantu bashaje batarabona ineza y'Imana, haracyari ibyiringiro. Haleluya. Umuntu atarapfa ngo ashiremo umwuka, haba hakiri ibyiringiro. Wowe uri kumva aya magambo, reka nkubwirire ijambo rivuga ngo urabona ushaje, urabona igihe kibaye kirekire, urabona byaranze, waragerageje amaboko yawe biranga, ariko reka nkubwire ngo hari amaboko y'Imana. Hanyuma rero igihe kigeze ngo umugore warasaza, abatakijya mu migenzo y'abakobwa, niko Bibiliya ivuga. Imana itugirire neza. Hanyuma agirana ikiganiro n'umugabo we. Sara aribwira ati, uko biri kose
rwose Imana yavuganye natwe, ariko maze kubona neza ko atari igisezerano rizasohoreraho, reka umugabo wanjye muhe uburenganzira. Imana iturengere cyane. Hanyuma arangije abwira umugabo ati hariya mpafite umukobwa natoje, ndabizi neza yujuje ibyangombwa by'abakobwa, mbonereho kubwira abagifite ibyangombwa by'abakobwa ngo Imana ibahe umugisha kandi mubikomereho rwose, Imana ishimwe. Hanyuma rero igihe kigeze aramubwira ati rwose ndabizi neza ni umukobwa, ariko ndabona isezerano ryamusohoreraho njye ntibigikunze. Imana ihereze umugisha abagabo ni abana beza cyane bumva vuba. Hanyuma rero arangije umugabo wabyumva nk'ejo abafashe Hagayi, hanyuma bararyamana, hanyuma arasama abyara umwana amwita Ishimayeli. Imana iturengere cyane. Ariko uyu mwana yari yaravuzweho n'Imana, nubwo avutse mu buryo budasobanutse, nubwo avutse mu buryo butari ubw'isezerano. Mbonereho kubwira n'abantu bavutse mu buryo ababyeyi babo nta birori byabaye batasezeranye, icyangombwa ni uko uriho. Haleluya. Igifite agaciro ni uko uriho. Imana irabizi, izi uburyo byagenze. Wowe hesha agaciro k'uriho, ntucike intege kuko utavutse uri umwana w'isezerano. Hoya, reka nkomeze abo bantu muri iki kiganiro. Imana ishimwe. Hanyuma rero ngo igihe kiragera, umwana aravuka akorerwa ibyo yagombaga gukorerwa, ariko ngo kuko nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Haleluya. Imana ishimwe cyane kuko nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Hanyuma ngo Sara nawe aratwita, arabyara, abyara Isaka, ariko ngo mu gihe cyo gukeba Isaka, hanyuma ngo Sara abona Hagayi na Ishimayeli ngo bari guseka. Imana ishimwe. Bibiliya ntabwo isobanura ibi bintu bari guseka, nta nubwo ivuga ibyo bari basetse ibyo ari byo. Hanyuma ngo Sara ahita afatwa n'uburakari. Bijya bibaho ko abagore bafuha, bijya bibaho rwose mu buzima bw'abagore, kuko umugore wese yishimira umugabo umwe. Imana itugirire neza. Hanyuma rero ngo Sara yegera umugabo. Tubyibuke neza, Sara niwe wagize uruhare rwo kugira ngo Aburahamu abyarane na Hagayi. Ni nawe ugiye kugira uruhare rw'uko Hagari ava muri uru rugo. Imana itugirire neza, ndetse n'umuhungu we. Hanyuma birangira abwiye mugabo we ati uriya muhungu musendane na nyina, ibyo dufite ni ibyacu, ni iby'umwana wanjye, bizaragwa umwana w'isezerano. Maze kubona neza ko Imana yavuganye natwe, ntabwo yabivuze kuri Hagayi, yabivuze kuri Ishimayeli. Imana itugirire neza. Hanyuma ngo Aburahamu ararakara, niko bijya bigenda, ashaka gufata icyemezo cya kigabo. Nibyo yari abonye abana babiri, kandi rwose Bibiliya avuga ngo yari afite imitungo myinshi, yari yarahawe umugisha n'Imana, ariko ngo aryamye nijoro. Abantu bakigira iyerekwa rya nijoro, Imana ibaha umugisha. Musengera amayerekwa ya nijoro. Imana ijya ivugana n'abantu bayo mu bicuku bya nijoro. Imana iramubwira ngo kora ibyo umugore wawe yagutegetse, nawe nzamuhindura ubwoko bukomeye. Haleluya. Imana ishimwe. Nubwo utari uw'isezerano, Imana izaguhindura ubwoko bukomeye, kuko wavutse Imana yavuze. Nta muntu uvuka ari impanuka. Hoya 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 hoya. Reka nkubwire ngo nubwo bimeze nabi, birashoboka imiryango yaguciye kubera yuko wavutse mu buryo budasobanutse. Birashoboka ko imiryango yakwanze, birashoboka ko nta gakondo wahawe n'umuryango, ariko ndashaka kubwira abo bantu, niba nshaka kwiganirira nabo, reka mbabwire ngo hari ibyiringiro. Wavutse Imana yabigambiriye, ntago wavutse ari impanuka. Birashoboka wavukiye mu kabari, birashoboka wavukiye muri rigori, birashoboka aho bahuriye ababyeyi bawe ntibikureba, icyangombwa ni uko uriho.
icyaruta ibindi byose, icyagira umumaro ni uko waba uri mu nzu y'Imana. Iyo wavutse muri ubwo buryo ukaba uri no mu nzu y'Imana, uri uw'agaciro. Reka nkubwire, hanyuma rero ngo atekerera imvumba Ishimayeli na nyina, ngo abohereza mu butayu. Hanyuma ngo bageze mu butayu, burya ubutayu bene data nta kintu kibamo, ubutayu nta mazi, ubutayu ntawe ubona uguhumuriza. Reka mbwira abantu bari mu butayu ngo nimukomere, reka mbwira abantu bari mu butayu ngo nimwihangane. Hageze mu butayu ngo amazi arashira. Mana iturengere cyane, Mana yongere ibahereza amazi yo kunywa. Abantu benshi ndi kubona babuze amazi yo kunywa, abantu benshi babuze umutsima wo kurya, ariko Imana ibahereza amazi. Iyo ufite amazi uba ufite ubuzima, iyo ufite amazi urakomera, iyo ufenda neza. Haleluya, haleluya, haleluya. Hanyuma rero ngo Hagari ngabona neza ko umwana agiye kumupfira mu maboko. Bibiliya ivuga iki? Biravuga ngo yijishura umwana amushyira hasi, hanyuma ngo atera intambwe nk'aho umuntu yatera ibuye, ariko ngo ntiyashakaga kumva ijwi ry'umwana we, ntabwo yashaka kureba umwana we apfa. Hanyuma ngo Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru, haleluya, ngo yumva ijwi ry'uwo mwana, yibuka icyo yavuganye na Aburahamu, yibuka ko uyu mwana yavutse mu nda ya Aburahamu. Imana ibyibuka byose. Reka nkubwire ngo Imana irakwibutse, haleluya. Ababyeyi ntibakwibutse ariko Imana irakwibutse. Papa wawe arakomeye ntiyakwibutse ariko Imana irakwibutse. Mama wawe arakomeye ntiyakwibutse ariko Imana irakwibutse. Bavandimwe barakomeye ariko Imana ntibakwibutse ariko Imana irakwibutse. Imana ishimwe, haleluya. Reka mbabwire ngo Imana ije kwibuka abantu bayo. Imana ishimwe, wicika intege, higira abaguca intege, birashoboka. Hari abakurebye babona ntacyo uzimarira, bitewe nuko nta n'ibimba ugira, bitewe nuko nta kazi, nta mashuri wize, ariko hari andi mahirwe. Imana ishimwe, Imana yakuvuzeho mbere y'uko ubaho, Imana yakumenye mbere y'uko ubaho. Imana nihabwa icyubahiro. Hanyuma rero ngo Imana yumva ijwi ry'uwo muhungu, ngo irangije ihamagara Hagari. Hagari ramubaza ngo ubaye ute, ugiye hehe? Reka nkubwire ngo mbese ugiye hehe, ubaye ute? Imana ishimwe, kusize neza y'Imana ugiye hehe, kusize ubuntu bw'Imana ugiye hehe, kusize ubutabazi bw'Imana ugiye hehe? Garukira aho ugereye aho ngaho. Imana ishimwe, wisiga umugambi w'Imana, bana n'Imana, egerana n'Imana. Nubwo abantu batakwemera ariko Imana irakwemera. Imana ishimwe cyane. Hanyuma rero ngo igihe kigeze, Imana ibwira Hagari, aramubwira ngo rwose kebuka. Arakebuka, abona amazi. Imana ngo ifukurira iba mu butayu. Imana ishimwe cyane. Aramubwira ngo genda uhereza amazi umwana wawe. Birambwira ngo amufata mu maboko amuhereza amazi. Birashoboka. Uyu munsi wabonaga byanze, uyu munsi wabonaga birangiye, uyu munsi wabonaga nta butabazi, uyu munsi wabonaga ijoro ritari bwire, uyu munsi bari bakwirukanye mu kazi, uyu munsi umugabo yari yakwirukanye, uyu munsi wabonaga ntaho kwerekera, uyu munsi wabonaga isi kubanye nini, ariko nagira ngo mbwire ngo akira ubundi butabazi. Ruhande rwawe hari igisubizo. Wiva mu buntu bw'Imana, hari igisubizo. Burya igisubizo gihana imbibi n'ikibazo, kandi Imana iteza ikibazo kugira ngo ikemure ikindi. Ndashaka kubwiza ukuri, reka nkubwire ngo aho ngaho uri, nubwo ari mu butayu, nubwo nta gihari, ariko Imana ifukuye iriba iruhande rwawe. Imana ishimwe, kandi wongere unywe, wongere usubizwemo imbaraga. Hari abantu benshi bagiye barengerwa n'Imana muri ubwo buryo. Reka duhinire aha ngaha, tuzagaruka ubutaha. Imana ishimwe cyane, burya akaryoshye ntago kaguma mu itama. Reka dusenge. Mana turagushimiye, hari abantu bari mu bihe bibi, bagirire neza, kuboko kwawe nikubagarukeho, neza yawe niganze ku bantu bawe, mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Imana, uhereze umugisha abantu babaye muri iki kiganiro, abantu batwakiriye, abantu badufashije, abagiteguye, neza yawe iganze, nabo bahindurira amateka, abantu bahindura amagambo, ubateze intambwe mu izina rya Yesu Kristo. Gira ahandi hantu bageza. Nabonye uri Imana
bateze intambwe, bafukurira iriba rya gakondo yabo. Gira ukundi kuntu bigenza abantu bari muri iki gihugu, turengere nk'abanyarwanda mu izina rya Yesu Kristo. Bari hanze Mana, tuboneyeho no gusengera ibihugu bifite intambara mu izina rya Yesu. Mwami Imana, hari uko wabigenza bigaragara nk'ibyo bapfuka bihosha, niwe watanga ubwumvikane. Mwuka wera yaba hagati y'ibihugu byombi bihanganye kugira ngo izina rye rihabwe icyubahiro. Mana, ndabizi ntunezezwa nuko abantu bapfa, ahubwo unezezwa nuko abantu bakira. Ntunezezwa nuko isi yaba ubutayu, ahubwo unezezwa nuko isi yaturwa. Rengera abantu Mwami Imana, bakomeye n'aboroheje babona ineza yawe. Uwari ubabaye n'uwari utenebutse yongera asubizwemo imbaraga. Amen.